Yesu nashimwe mene data nshuti y'umusaraba. Turacyaganira ku mpuguro uyu mwanditsi yandikiye Abaheburayo cyo cyo bitatu mu rwandi kuyanditse ngeze ku murongo waho wa gatatu. Havuze ngo mwibuke imbohe nk'abahanwe nazo. Mwibuke n'abagirirwa nabi kuko namwe muri mu mubiri. Iri jambo naryo nongeye kuritekerezaho ngo twibuke imbohe ngo nk'abahanwe nazo. Ngo twibuke abagirirwa nabi kuko natwe twambaye umubiri. Murabizi neza ko isi irimo amakuru mabi. Isi makuru ayirimo na makuru mabi ntiwabona makuru meza muri isi. Ni ibintu bibi ibyo biba biri mu isi kandi nzi ko ubyo byumva. Ndetse hari bamwe muri twe tuvugana babibayemo, babinyuzemo, babikorewe, ariko Bibiliya iri guhugura. Iravuze ngo twibuke. Ni ku muntu wa gatatu, 13 mu Baheburayo, twibuke imbohe nk'abahanwe nazo, twibuke ngo n'abamerewe nabi kuko natwe turi mu mubiri. Waruzi kare igihe umuntu ari mu kibazo akaba atabasha kwisengera. Noneho wowe utafite ikibazo nk'icyo afite ni wowe uhawe ikiraka cyo kumusengera. Ubwo reka turebe aba bantu babiri kandi ibyo byiciro birahari. Imbohe buriya abantu baboshye bari mu magereza cyangwa mu bindi bigo bindi bari mu byiciro byinshi. Harimo abo Satani yabanje kuboha mbere ko babohwa n'abashinzwe izo mbohe cyangwa se amabohero. Satani akabanza akabawuha akabagira imbata z'ibyaha. Abo ngabo rero urumva impamvu ukwiye kubasabira ni ukwibuka yuko nawe warakijijwe. Ntihabuze umuntu wagusengeye, nawe ugomba kuba ari umuntu wagusengeye. Uko biri kose ndabihamya ko hari umuntu wagusengeye. Hari umuntu yumva umuntu akavuga ati ngewe ntawasengeye, ngewe narakijijwe, ngewe mwuka yaransanze. Oya, hari ukuntu byagenze. Hari abantu bagusengeye ushobora kuba utabazi, n'umwuka uvuga wagusanze ashobora kuba yaje kubera abandi bingiza Imana cyangwa se kuba ari ijambo ry'Imana wigeze wumva noneho umwuka warakaza akarivomerera rikera imbuto nyinshi muri wowe. Ariko mu by'ukuri burya dukeneye gusengera abari mu mbuzo z'imbohe. Muri twe turi kuganira harimo abazibayemo bumva ukuntu bimera. Bumva ukuntu bimera niba ari ibintu nabonye bikomereye ubwonko bw'umuntu. Ni uko uri ahantu udafite uburenganzira bwo gusohoka, ukaba ufunze uri aho hantu. Icyo gihe rero bisaba ngo abadafunze bamusengere. Abandi batubwiye ngo ni abamerewe nabi, abo ni impunzi, abo ni abantu bari mu ntambara, bari mu kaga. Ushaka kukubwira ko buriya uyu mwanditsi aravuze ngo mumere namwe mwibuke ko mufite umubiri, nko kukubwira ngo mwibuke ko nawe byakubaho. Ni nko kukubwira ngo ese woza bicikira he niwanga kumusengera kuko bitakuriho wowe icyo kintu wambaye ko nawe ari cyo yambaye. Wavuga uti n'ibyaha yazizi birashoboka, ariko twibuke ko mu magereza, mu nzu z'imbohe Bibiliya inabyerekana habamo n'ababaho bariyo barengana. Harimo abantu barengana kubera ko indi manza zabatsinze, kubera ko ibimenyetso byabuze, kubera ko bavuzwe n'abantu bakomeye bibaho mu isi. Bibiliya igerekana abantu ba Yosefu bagiye bajya mu magereza umva yashinjwe n'umuntu ukomeye yibonamo. Hari n'igihe koko binagaragara, hari n'igihe umuntu aba afite n'ibimenyetso ku gutabasha ko kuburana. Ndetse nka Yosefu ndere kumukora muri gereza, umugore mu Kapotefari yaravuze ati yamfashe ku ngufu, kandi mu by'ukuri ibimenyetso nk'uri umucamanza nawe ari wowe wafunga Yosefu. Yaravuze ati yantanze mu cyumba, kandi kuko niho yamusanze. Ntabwo yamusanze ariko yamubwiye ngo naza akoremo amasuku. Arangije asanga umuntu nta myenda yambaye, arangije ngara Yosefu ariruka yirutse, undi amufata imyenda, amufashe imyenda cyangwa se amufata igishura gisigarana uwo mugore. Ahita ahamagaza abantu mu rugo aravuga ati bwose muzaze muze murebe ibyo bakoze. Ati wa Muheburayo bazinyaje kunkoza soni, ahubwo kuba bataramwishe sinzi impamvu banamufunze. Ubundi gufungwa ntabwo ari Yosefu yari akwiye guhita apfa.
ari gukora umugambi Imana yamufiteho ajya muri gereza. Buriya rero harimo abantu bari bazi Yosefu, harimo abantu bari bazi kuko bari baramenye ko ari umunyamugisha, ugomba kuba abantu bamusengeye. Nimo kubwira ko ari abantu harimo abantu bari mu magereza, ariko mu by'ukuri imanza zabo uko zagenze zimeze nka za Yosefu, hari ibimenyetso bifatika byerekana ko icyaha gikoze, ariko hari ukundi kuri wenda abacamanza batamenye, byose birashoboka. Hanyuma rero harimo abantu Satani agira imbohe, bigatuma bahora mu byaha bibajyana aho hantu. Ariko aho hantu naho Bibiliya yatubwiye ngo tubasengere, ngo tubasengere nk'ababuhamwe nabo, kandi ngo dusengere n'abagowe bari mu nkambi, bari kurira bafite akaga mu makuba, mbese n'usenga ntukizirikane wenyine, ni ukugaragaza ko uri na mukuru. Ndabizi bashaka gusenga, ariko wavuze ngo mubuze ibyo usengera. Jya usengera amakuru wumva, usengera ibintu byose bitambuka, ni ukuri amasesho yawe yagira ikintu akora. Kuko tubona ko 12 byakuzwe nka Petero ngo ari mu nzu y'imbohe ngo baramusengeye Imana imukuramo. Reka dusenge Imana. Hari uburyo bubiri, nk'aho yabyaha baba bafunzwe bakeneye gukizwa, he n'abandi baba bakeneye kurenganurwa, imanza zigacibwa nk'uko bikwiye, abona bo bakeneye gusengerwa. Reka tubihe Yesu, ariko twemere kubisengera, kuko twavuze ngo tubabarane nabo, ngo tubabane n'abamerewe nabi, kuko nako twambaye umubiri, nako twambaye umubiri. Dukeneye kwita ku bandi bafite ibibazo n'ingorane. Imana iguha umugisha kuko ugiye kubikora, kuko nawe wambaye umubiri. Urakoze cyane. Thank God.